Giro Challenge ndakwakira ufunguye ino video kano kanya iyi ni video igezweho ya danje ya challenge iri guca ibintu muri uyu mujyi wa Kigali bitewe n'inkuru zihari ukuntu ari nyinshi nange mbuzahumera reka dore kuri murungi sabe murungi sabe aho hantu uvuye koko ibyo bintu namahoro bajyaga bavuga ngo kudakubita imbwa byorora umusega uyu ni sabe sabius wa Simbi TV avuye gucumitira kwiga Emi nkawe ukoresheje nyurabwenge ubona Sabe niki cyamwirukansaga kuri Sabe yasinze inkoni yakubiswe aha data Emi buri uzi ko hari genge ngira ngo urabeshye ubu ko kuvugishije kuri Sabe yarakubiswe Sabe yarakubiswe mubanze mu byumbe yakubiswe nande yakubiswe n'umugabo wa ngwino ndebe kakabaye Niko inspector muri police mu gisirikare buri abarindera mu gisirikare bayitwa lieutenant aha ahora bi ngo ngeremo nsanga arimo civile yambaye civile akinkubita amaso yatabwira commander ati uniwe wanyibye mese ngo wiba gute commander ita azana igitabo banyandikagamo barabara batirasta kwibisha ikaramu ngo iki utanga akazi ntako agira gusoresha abaturage nyamabuye mu gatsata adakorana na leta gukodesha amazi ataraye nari mfite imfunguzo 700 nacurishije I wonder